biganiro byo muri Kiev cyane cyane n'ikiganiro cya Vladimir Zelensky amaze hafi minota ingahe barimo kureba barimo gukurikirana ibiganiro bya Vladimir Zelensky. Ibi bintu biratunguranye ku buryo bibashije gusa n'ibiciye gikuba cyane ku bantu batuye muri Crimea ndetse n'abatuye Belgorod bagize gutya bajya kubona babona Zelensky. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vere Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje guys nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane mu makuru niba mwahageze ni byiza cyane Imana ibahe umugisha kuko ndabizi ko ari mwebwe mutajya musiba kuba muri kumwe natwe mu makuru ndetse kenshi cyane muba mwana hageze ariko mujye munagerageza mudukandire kuri subscribe ndetse munasharinge aya makuru buri muntu wese ajya abasha kubona ukopi ntitukayihererane twenyine kandi tuba tugamije kuyaha abanyarwanda bose ndetse n'abarundi bumva ururimi rw'ikinyarwanda kugira ngo nabo bamenye neza ibiri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema ngayo nguko rero nuko nguko bimeze nizere ko mwese ubu mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngiye kuba bajyana mu makuru none ahangaha ntuge kure guma aho ngaho hafi none ubundi nyatangire nyakuramburire fresh muri Ukraine ndetse igihe Vladimir Putin reka dutangirire hano mu gihugu cy'u Burusiya tubanze turebe i Moscow amakuru batangaje ndetse cyane cyane aya makuru yerekeye cyane muri Crimea ndetse na Belgorod ahandi hafi n'umupaka ni hafi y'umupaka wa Ukraine ndetse urumva ko ni hafi cyane na Ukraine ikintu kibatunguye ni igiki rero televiziyo zabo zose hizo muri Crimea ndetse n'iza Belgorod n'iza Sachas ubwo ni imiji yose igiye yegeranye na Ukraine muri ibyo bice bagize gutya bajya kubona babona televiziyo zabo zose zavuyemo amashusho asanzwe y'igihugu cy'u Burusiya ndetse ubwo ni ukuvuga ngo ni amashami ya televiziyo y'igihugu bagize gutya bajya kubona babona televiziyo zabo zirimo zirerekana ibiganiro byo muri Kiev cyane cyane n'ikiganiro cya Vladimir Zelensky amaze hafi minota ingahe barimo kureba barimo gukurikirana ibiganiro niro bya Vladimir Zelensky. Ibi bintu biratunguranye ku buryo bibashije gusa n'ibiciye gikuba cyane ku bantu batuye muri Crimea ndetse n'abatuye Belgorod bagize gutya bajya kubona babona Zelensky ari gutanga mbega ibiganiro ariko cyane cyane yasaga n'uwari uri guhumuriza abaturage ba Ukraine ababwira gahunda zose ukuntu ziteye ndetse agira afite n'inama yagenda gasa n'uwari kwigisha abaturage arimo kubabwira nk'umukuru w'igihugu ntabwo ushobora kubura icyo uri murabwira abaturage bawe rero hano muri Belgorod ndetse na Crimea rwose bari bari ku ishusho rya digital rwose barimo barareba perezida Zelensky ibingibi rwose birirukanse babikubise Moscow noneho barayibaza bati bigenze gute ni gute uyu mugabo ashobora kuba ari kuri televiziyo zacu kandi tutazi neza n'uburyo byaba byakozwe perezida Zelensky abahanga babahanka bivugwa ko aribo bashobora kuba babikoze ariko cyane cyane bikaba bivuga ko byakorewe muri Ukraine ngo ndetse bihagarikiwe n'ikigo cyabo cy'ubutasi ngo nicyo gishobora kuba cyakoranye n'aba bahanka bakabasha gukora challenge kuri televiziyo za z'Uburusiya zikorera ahangaha hafi n'igihugu cya Ukraine ariko byabatunguye cyane kumara hafi minota itatu yose barimo bareba Perezida Zelensky kandi arisakira irego nta hantu na hamwe bishobora kwemerwa kuko ibi byo byanavuzwe na Vladimir Putin yuko badashaka kubona yaba ibiki byaba ibiganiro kirazira kuba wabona Perezida Zelensky kuri televiziyo zo mu Burusiya abari bari Crimea ngo warebaga televiziyo wese yahitaga agira ubwoba ari gukeka yuko bashobora kuza kumufata bakamufunga kuko yashizemo Zelensky ariko bagiraga gutya nyuma bashishoza bagahita babona ko atari video cyangwa se ibiganiro bya Zelensky bari kumva ahubwo bakabona ari televiziyo y'igihugu yajemo amashusho ya Perezida Zelensky ibingibi rwose bibaye nk'ibintu bicalenginze cyane
cyane abaguverineri abaguverineri b'izintara ndetse n'abandi bashinzwe technique mu buryo bundi cyane cyane abari muri Crimea n'abari hano Belgorod nibo basaga n'abahuye n'ibibazo kubabaza ukuntu amashusho ya President Zelensky yagaragara kuri televiziyo y'igihugu y'u Rusiya kandi aribo bahaturiye hafi aho ngaho muri Belgorod nyuma baje kugira gutya bakira aho ngaho babona ya mashusho agiye asanajemo amashaza noneho mu ubwo hazagamo amashaza bagize gutya babona amashusho ya President Zelensky avuyemo hahita hasubiraho ibya Moscow ariko ibingibi bahise bavuga yuko batangiye gushakisha umuntu waba wakoze ibingibi ariko bakavuga yuko byanze bikunze niba na Ukraine ariyo yabikoze ko byanze bikunze hariho abandi bantu b'Abarusiya baba babashije kubafasha ngo babahe sinyare cyangwa babahe umurongo babashe kubicishaho ibi rero nabyo rwose byabaye inkuru inkuru y'ikimomo hano mu Burusiya cyane cyane Belgorod ndetse na Crimea aho bavugaga yuko ibi byose byakozwe na Ukraine kandi Ukraine ngo nayo basanzwe bayiziho mu bintu byo gukora ubuhanga ngo barabikora cyane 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 iki kigo cyabo cy'ubutasi ngo gikunda kubikora ngo si n'ubwa mbere ngo hari n'ibindi bihugu bagiye bagerageza guha kuri tekinoloji yabyo ngo ndetse cyane cyane intambara itarababaho hari abantu benshi bagiye kubakunda gufasha bo mu bihugu begeranye kugerageza kubaha tekinoloji yabo cyane cyane baciye mu guhakinga ubu rero iyo ni imwe mu nkuru yakomeje kugenda ivugwa ndetse bakajya bagenda bagarura amwe mu mafoto nza kubereka muri iyi nkuru ya President Zelensky ari kuri televiziyo y'igihugu ndetse bavuga ngo President Zelensky yagaragaye kuri televiziyo ngo y'u Burusiya ngo arimo gutanga ibiganiro buri umwe wese yabivugaga uko abyishakiye buri umwe wese akabitekinika uko abishaka ariko bashaka kumvikanisha yuko mbega habayeho guhakinga yaba niba ari iminara ntumbaze ubwo sinzi ikintu kiba cyabaye kugira ngo kuri televiziyo habashe hajyeho iyindi shusho y'umuntu kandi ari kuvugira kuri televiziyo y'igihugu cye ni ibibazo bikomeye cyane mbega ugiye kureba neza ubusa naho yenda bahinduye channel bakabasha gufata televiziyo ya Kiev ariko ngo ntabwo ariko byari bimeze kuko bagize gutya babona hajemo amashaza ishusho ya President Zelensky hitivamo noneho ubwo baba batangiye gusubiranamo abari kuri technique bababaza bati ninde wakoze biriya no kugeza ubu ntibirarangira baracyari bo barakora iperereza ku muntu waba wakoze ibindi bafatanyije n'abigihugu cya Ukraine ngayo nguko ngira ngo murabyumva President Zelensky uko yabonetse kuri televiziyo yo mu Burusiya mu buryo butunguranye abantu benshi bakagwa mu kantu bakibaza bati byagenze gute kuba President Zelensky ari guca kuri televiziyo y'igihugu y'u Burusiya iminota ibiri yose kandi iminota ibiri ni myinshi cyane ku muntu urimo aratanga ubutumwa cyangwa afite ibyo ari kuvuga kandi mudasanzwe munamuzi ngayo nguko ngira ngo ibyo nabyo murabyumvise Ukraine rwose nayo nta mishinyiko igira nta wamenya uko byakozwe ariko byabaye mu minota nk'ibiri yatambutse